Yes, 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 yes. Reka twongere tubahe ikaze. Inshuti bakunzi bacu mu duce dutandukanye muri rero twizere ko mumeze neza cyane. Tubaha ikaze muri iki kigano cyo kwa gikipinza amakuru agiye atandukanye agezweho muri ekipe ya Lyon Sport. Si Lyon Sport gusa turaza kujyamo, turaza kwinjira no mu yandi ma ekipe, mu yandi makuru agiye atandukanye kabisa ahangaha mu Rwanda. Wewe banza gusa urebe niba waramaze gukora subscribe ahangaha uterekeho, niba utarayikora rwose ndakubwiza ukuri ko waba uri gukererwa. Ibyiza ubishakira he mana yanjye? Sinzi, mfite ingingo zitandukanye tugiye kugarukaho, ibijyanye n'amatora muri Lyon Sport, ibijyanye na Paul Muvunyi, ibijyanye n'amafaranga ikipe ya Lyon Sport izakora, ibijyanye n'imyenda, imyitozo Juvenal hari ibyo yatangaje, umutoza w'Amavubi yamaze gusabwa ibisobanuro, Assemblée Générale, Ministeri ya Sport bihagaze bite ko mudatanga go ahead. Urumva ko ni byinshi cyane tugiye kugarukaho, wowe ntukikwe n'umunota n'umwe, nubona iki kiganiro rwose ucyumve kandi ucyumvire kukirangiza. Mbahaye ikaze rero, banza urebe ariko ko wakoze subscribe, share na subscribe, ibintu bigende neza cyane. Hanyuma rero duhere Lyon Sport igomba kuzinjiza mu ntangiriro z'uyu mwaka. Nibwo twabwiwe ko ekipe ya Lyon Sport yinjije asaga miliyoni 200, yakaba ari amafaranga yarakusanyijwe mu myenda ikipe ya Lyon Sport yari yaracuruje. Ubwo nuvuga ngo ama jezi zayo za sezo ishize, yaba home kit yaba away kit, zose zaraguzwe. Ekipe ikorektinga asaga miliyoni cyangwa se arenga miliyoni 200, kandi icyo gihe mu by'ukuri twarabibonaga ko ari ikipe itameze neza, ari ikipe yabaraga ubukeye ariko icuruza iyo myenda myinshi cyane. Noneho abantu bari baje ngo ese Lyon Sport imeze neza, ifite abakinnyi bameze neza nk'abo dufite uyu munsi, ekipe itsinda nk'uko iri gutsinda uyu munsi, jezi zayo zizagurwa ku kihe kigero? Yasohoye aka jezi keza kameze neza, karagurwa, kagurwa n'abafana benshi, kagurwa n'abataramu benshi, ariko uyu munsi ntabwo twari twakorerwa evaluation cyangwa se ntabwo bari bakora icyo twakwita nk'isesengura kugira ngo batwereke ngo amafaranga yacurujwe iyo myenda angana iki. Ariko uyu munsi wa none tuvugana, biteganijwe ko nta gihindutse Lyon Sport zinjiza miliyoni 400 kuri iyi myenda yamaze gushyira ku isoko. Iyi ni imyenda idasanzwe, ni imyenda mu by'ukuri y'abasportifu, ni imyenda myiza pe, myiza pe y'ikipe ya Lyon Sport, ni imyenda myiza y'ikipe ya Lyon Sport. Iyi akaba ari imyenda iri kuboneka ku maguriro n'amaduka yose ikipe ya Lyon Sport, azwi nka Gikundiro Shop, hose arahari. Ayo ni amatiriningi meza, tiriningi nziza cyane, umupira w'amaboko maremare, ipantaro. Iyi myenda kugira ngo wumve ko ibintu bikaze, icyo bita full track suit iragura ibihumbi 70, n'umwe ngo ni complet hasi no hejuru. Full track suit hasi no hejuru, ipantaro ni jacket, icyo twita jacket cyangwa itiriningi, ni ibihumbi byawe 70. Hanyuma track bottom, ipantaro yonyine ni ibihumbi 30, ipantaro yonyine 30,000. Hanyuma icyo bita track top, ijaketi yo hejuru ni ibihumbi 40. Ibi byose iyo ubihuje nibyo biri guhita bibyara ibyo bihumbi 70. Panzemo ekipe ya Lyon Sport zinjiza asaga miliyoni 400, zishobora no kuzazamuka zikaba zajya muri 500, zikaba zagera muri miliyoni 500. Uyu munsi wa none location aho iri gusanga hari kuri Chic Building, aho winjira nkara ubugiye kuri MTN, imyenda uraza kuyihasanga. Hari kandi kuri store kuri ground floor ya DOA 54A, imyenda irahari. Hari na nimero ushobora guhamagara nawe utarabona iyi myenda, reka nyikubwire nimero wahamagara kugira ngo nawe ube umwe mu bazagira uruhare kwinjiriza Lyon Sport aya mafaranga. Hari 0780894555.
ndazisubiramo 0 7 0 4 9 4 5 5. Iyo nimero nuyihamagara bazakugukubita icyo bita full track suite ku bibi bya 50. Nidacamo hari 0 7 0 5 5 7 9 9 3. Iyo nimero nayo uraza kuyibonaho. Iyo myenda myiza cyane mu by'ukuri kipe ya Rayon Sports igizatuma yinjiza izi miliyoni zisaga 400 cyangwa se 500. N'umushinga wizwe neza abantu batatekerezaga cyangwa se tutatekerezaga, ariko ni n'umushinga nabonye mu by'ukuri uzatanga ifaranga ritubutse ku bufatanye na Kwesa Collection. Kabisa kufatanya na Kwesa Collection nimwe muyazanye igitekerezo cyo gukora aya matriningi. Niba witwa rero kuri umusirimu ukaba uri umusirimu ukunda reyo uri umusirimu ukunda reyo, manukana uyu mwenda utawumanukanye. Umenye ko izo miliyoni uri kumva niwumva zanagezweho, imyenda yose yakozwe iri mu mastore yagurishijwe, uzamenye ko nta ruhare rwawe rurimo. Monsheri miliyoni 400, aya ni amafaranga bundi menshi cyane utapfa kubona indi kipe hano mu Rwanda yavuze ngo yayakuye mu myenda. Ntago bibaho ubundi ni aya ni amafaranga abonwa n'ikipe za Simba na za Yanga zo muri Tanzania. Izi miliyoni zicuruzwa na Simba na Yanga. Kubona ikipe hano mu Rwanda ubundi si izindi tuzi zigira store y'imyenda n'izihe zigurisha abafana. Tegura amatriningi nk'aya ngaya baramanuka akagera ku mufana wese, atari kuvuga ngo ni amatriningi ngo y'abayobozi ngo bagomba kucyara muri vestiaire. Muratekereza what are you thinking? Niki mutekereza ko Rayon Sports genda wa kipe uri ikipe y'Imana? Ibaze ikipe kweri, ikipe kugurisha asaga miliyoni 400 zivuye muri iyi myenda. Cyakoze wenda reka tugira agakereyeshwa dushyiraho, iyi myenda irahenze nanone ku bantu bari rubanda rugufi nkatwe. Nanjye kuvuga ngo ndi kuri note y'ibihumbi 70, simba beshye. Wenda nakwikura 40 nkagurisha ijaketi yo hejuru gusa, ariko 70 ndagura interinete ndakoresha aha, ndishyura aba IT banjye, ndagira ute nkakuramo nayo 70. Kandi ni nako bimeze ku muturage wo hasi we fiyongiye w'umuhinzi wiyumvira ibiganiro by'ikipe ya Rayon Sports akora akazi gaciriritse kamufasha kubaho ku munsi, ku buryo n'ibyo 70 ashobora kuba atabibona ku kwezi. Urumva ko birakaze abantu bari bifuje batandukanye ko Rayon Sports yagikora indi myenda isa nk'iyo ariko ifite igiciro kiri hasi mu by'ukuri umuntu wese ashobora kwigondera. Kandi koko nanjye ibi ndabyumva, banamenye Patrick uyu mushinga twari twabwiye ngo mugerageze mukora imyenda iri cheap. Niba ari jersey ya Rayon Sports ikaba iri kugura 25, mugerageze mukore version ya kabiri ya gatatu nidushaka tugere ku ya kane n'iya gatanu, ku buryo nawe muntu ufite ibihumbi bye 6 cyangwa se 7 azisanga ari kubona ikipe ya jersey ya Rayon Sports. Niba ari orojinari ariko ibisa neza na ya yindi karite ntawo bitaniye. Meme kese n'izi jacket abenshi batarazigura si ukuvuga ko badakunda reyo cyangwa si ukuvuga ko badashaka kugira uruhare muri izo miliyoni 400 cyangwa 500 zizava muri iyi myenda, ahubwo nuko ari imyenda irenze ubushobozi bwabo. Baravangiye nirishiza mu burebure bw'ikiziriko cyayo, ubwira ko kantu mugatekerezeho amatriningi akorwe. Niba iyi triningi ya mbere yakozwe mu ikoto iteye gutya, indi ikorwe mu yindi koto ihendutse, byibura umuntu ufite kenze 15 20 na bingahe niho abashe kubona triningi y'ikipe ya Rayon Sports ajya yambara yumve rwose ko ibintu bimeze neza cyane, yumva aryohewe. Ngayo nguko rero, ubwo abenshi mwari muri kwibaza ngo ese izo miliyoni ku ikubitiro zigiye guhita zivahe, naho ngaho ni umushinga waje ntekereza ko uyu mushinga ngiye rwose uruta na wa wundi bazanye w'umugati wa Feirinze, kuko aya ma treningi ari kugurwa cyane, bari kuyagura nk'abagura amasuka. Ubwo rero ntabwo turabitindaho cyane. Reka twihute tujye kuri Paul Muvunyi. Uyu nguyu ni we ugomba kuyobora ikipe ya Rayon Sports, byanze bikunze ku bubi na bwiza, whatever happen. Uyu munsi niwe uri imbere, nubwo imyambi imiheto nababwiye na n'uyu munsi wa none
iracyamwerekeje iracyarekura iracyasukuma. Uyu munsi wa none muvunya ashobora kwicara akavuga ngo ngewe nkurikije ko hari abantu bandwanya wenda akavuga ati ngewe byo kwibara Rayon Sports ndabiretse heretse pembeni nkeneye amahoro yanjye ndi umugabo ufite famiye ufite abana sometimes ufite n'abuzukuru n'abandi bose nkeneye icyubahiro nkeneye kubaho nkeneye kubaho nyine ubuzima bwanjye nk'umukiriya wakoze ifaranga rye ntabwo nkeneye kuza guhangarira n'abantu muri uyu mupira. Icyo kirashobora kugitekereza ugasanga twumvishe breaking news ariko uyu Paul Muvunyi abareyo mushaka cyangwa se abareyo dushaka abimena zishaka abahoze muri Rayon Sports bandi bose bashaka umuntu wese ukeneye impinduka muri Rayon Sports ashaka mbese twese duriye ku cyita rusange cyo kumushaka reka bari ko tubyita mwibanga rikomeye cyane kuba mwegereye ibi ngibi twari twabibabwiye iyi breaking news nayo nayo breakinze nyikuye ahantu hizewe n'ubundi ariko byari bitaragera ku bantu bamwegereye ni breaking news ubwanjye ngiye ubwanjye nari nikuriye ahantu by'umwihariko no kuri mwenyewe Paul Muvunyi nari nayimukuye ku buryo bwa kisiyasa kuko naramuganirije amubwira uburyo abakozi b'ikipe ya Rayon Sports twiyumva uburyo tumukeneye uburyo uko bihagaze mu byo Muvunyi Paul yagiye anganiriza yagiye acira amarenga cyane ko ari muri ekipe ya Rayon Sports hari abantu bansabye screenshot hari abantu bavuze ati dizo screenshot bamwe rwose nagenzi baha nubwo wenda ntagiye mbereka conversation zose twagiranye ariko mbereka ko yambwiye ati ata sante Gilbert ati turi kumwe bira bintu yabimbwiye mubajije ati ese koko muragaruka muri ekipe ya Rayon Sports twe ko twamaze kuba hikaze ariko ubwo twari twagiranye conversation kiganiro kinini cyihariye nabwira ati ko twe twamaze gutegura umwanya wanyu tuzicaramo ko twamaze kwategura iri kaze mwebwe muri tayari gufata kandidatire yanyu mukayitereka muri ekipe ya Rayon Sports twe tubahaye ikaze turabyishimiye mwereka ko twe twishimye itangazamakuru twese tumuri inyuma icyo yakoze ni iki yarabanje aranshimira avuga ati asante ati urakoze cyane Gilbert ati kandi rwose ntugire ikibazo turi kumwe iyo screenshot bamwe sinayibahaye abayinsabye abaciye inbox bakayinsaba narayibahaye arambwira ati thanks turi kumwe si ibyo gusa hasi twarakomeje turaganira ndamubaza ati ese iyi Rayon Sports ubundi ubona ari iki twavuze ni iki wowe utekereza ko nuramuka uje uzakosora aravuga ati ikintu Rayon Sports yabuze ati cya mbere ni motivation ku bakinnyi gutegura match byamenye twahereye kera na kare tuvuga gutegura abakinnyi bakumva ko bari mu murongo wo gutsinda bakumva ko bari mu murongo wo kwitwara neza aravuga ati icyo nicyo cyonyine ekipe ya Rayon Sports yabuze ibyo ntabwo ndaza kubitindaho icyo ni ikiganiro twagiranye cyihariye cyacaga amarenga yuko agiye kugaruka muri ekipe ya Rayon Sports. Uyu munsi amakuru ava ku bantu begereye Paul Muvunyi ni habari zanjye nakandagiye habari breaking utari wumva hano habari nakandagiye ziremeza ko Paul Muvunyi yamaze gutegura kandidatire yamaze gutegura strategie azakoresha yiyamamaza kuri iriya munsi wa Assemblée Générale turagarukaho mu kanya gato yamaze gutegura everything yamaze kunoza schema tactique y'uriyo Rayon Sports izaba ibayeho yamaze gutegura byose amafaranga azadepoza muri ekipi ya Rayon Sports yamaze byose kubidesigning byose arabifite igisigaye kimwe niki ni inzogera gusa kuvuga icyo twita imanda ni imanda kuvuga tukamubona abakunzi benshi b'ikipe ya Rayon Sports bagiye bakomeza kumbaza ati se kuko ni ukuri ataraza noneho mbazaniye andi makuru aya ngaya abikonfirima neza aremeza ko yamaze kwitegura byose hari amakuru yari yaje mu minsi ishize avuga ko we n'uwitwa Chance Denis Gacinya banze kwiyamamaza cyangwa se batemeye ko bazayobora ikipe ya Rayon Sports ko babyanze ngo bavuze ko bashobora kuyifasha
bakayifasha mu bikorwa bitandukanye atari kijyanye no kuyiyobora atashwi. Icyo ngicyo impamvu cyabayeho, hari impamvu cyari cyabaye, hari impamvu bahakanye kuyobora Rayon Sport. Ariko none kankubwire ko aba bombi bazabungirizanyije, umwe azaba ari perezida undi ari vice perezida. Niyo ndataba vice perezida ariko azaba afite indi role, bazaba afite indi role ajua, cyangwa se azaba afite indi role ajua, azaba afite undi mumaro muri ekipe ya Rayon Sport umuhuza cyane cyane na perezida, utuma bategurira hamwe ekipe, utuma ibikorwa byose bibera hamwe. Ubu rero abari bavuze ko ngo banze kwiyamamaza, hari impamvu bari babivuze, cyane cyane tugendeye ku haters, ku bantu bari hanze ahangaha badashaka ko biba, badashaka ko Rayon Sport ijya muri ibyo bihe byiza. Yes, barahari, si twese tuyifuriza ibyiza, ariko uyu munsi kandidatire ya Paul Muvunyi irateguye. Icyo akeneye ni iki, cyangwa se igihari ni iki gisigaye? Ni swara la muda, bimwe najyaga mbabwira kuri Robertinho, mbabwira transfer ye muri ekipe ya Rayon Sport. Narababwiraga ngo iyi transfer yamaze kurangira, abenshi bakaza rwose bakanansanga inbox bakambwira ati Robertinho ntabwo yagaruka muri Rayon. Ati Robertinho ati naza ngiye rwose uzambwire ngire gutya. Hari abagiye babimbwira nanze kwirirwa mbibibutsa, nategereje ko bibwiriza ntibabikora. Ariko nge habaye za Robertinho nari nzi mfite transfer ye muri ekipe ya Rayon Sport nayikurikiranaga mu ba mbere. Robertinho byarangiye aje, ni gutyo nababwiraga. Narabwiraga ngo ni swara la muda, swara la muda no kuvuga iki, ni ikibazo cy'igihe gusa, cyari ikibazo cy'igihe gusa. No kuri Paul Muvunyi rero ni swara la muda tu, ni ikibazo cy'igihe gusa. Ubu ni Paul Muvunyi, ni ikibazo cy'igihe muri ekipe ya Rayon Sport, swara la muda. Twaramwakiriye hano, twamaze kumuha ikaze twebe, ntabwo tuzongera kumuha ikaze muri ekipe ya Rayon Sport. Byararangiye, umunsi azaba yatorewe kuyobora Rayon Sport, icyo tuzaza turi gukora ni nka announcement, ni announcement gusa, ni ukubibatangariza ngo tubabwire ko wa munsi wageze, nta kindi. Swala la muda ni ikibazo cy'igihe gusa kuri uyu Paul Muvunyi. Nubwo urugamba rugikomeje, tugiye kubigarukaho mu kanya gato, ariko kuri habari rwose ziva hafi kubamwegereye, ni uko yamaze kwitegura neza cyane, yamaze kudizayininga ekipe ya Rayon Sport. Ikipe iri mu maboko meza, iraza kuba iri mu maboko meza, ntimugire ikibazo rwose kuri uyu Paul Muvunyi. Nakomeje kubibabwira, arahari tanu kwa tanu, umutima n'ibirenge n'amaguru, uyu mugabo arahari, araza kuba ari muri ekipe ya Rayon Sport. Hanyuma rero turagenda twuzuzanya, ingingo imwe imwe iragenda yuzuza indi. Assemblée générale ekipe ya Rayon Sport ikomeje kuzamo kidobya, cyane cyane ko bategereje go ahead izava muri ministeri kugira ngo assemblée générale iterane. Bategereje go ahead iva muri ministeri. Ministeri iri gutinda gutanga go ahead. Impamvu iri gutinda rero ngo kabyarama, mureke iyi mpamvu, iyi mpamvu mwareka tukayireka. Impamvu iri gutinda kuko ibihari byose si ngombwa ko bivugwa, icyo kintu turacyemeranyaho. Ministeri yatinze gutanga go ahead, ekipe ya Rayon Sport yayiteguye, venue yarateguwe. Venue ni ukuvuga iki, naho assemblée izabera si venue gusa yateguwe, si venue gusa, ahubwo n'itariki yari yarateguwe. Nari naraye mbabwiye ko bitarenze ejo ku cyumweru mu masaha y'umugoroba
aribwo Rayon Sports izatwereka ikanatubwira ahantu ya Assemblée Générale igomba kuzabera. Ariko nabo bakaba bari bategereje go ahead ya ministère ibahereza uburenganzira, ibahereza naho byose biza, imenya naho bizabera, inabemerera. Ariko nyuma yuko ivuba ngo ritsinzwe na Djibouti, abagatanze go ahead bari bize basaba umutoza Frank Thorsten Spirit impamvu. Murumva ikintu cyatindije kuba Assemblée Générale yaterana ya Rayon Sports ngo atorerwe nk'umuyobozi. Ariko akaba n'andi makuru avuga ngo ari iruhande yaba abantu badashaka ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports, badashaka izimena nabo ubwabo bashaka kuyobora. Hari abashaka kuyobora ariko hakaba nayo makipe yandi ari gutinya ekipe ya Rayon Sports, ari kuyitinya izaba iri mu maboko y'aba bagabo. Hari abo bashaka kuyobora, hakaba nabo bashaka ko idakomera. Hari imbaraga ebyiri izo ngizo ministeri, nge ndavuga ko ariho ruzingi, niho hantu biri gutindira. Uyu munsi twakagombye kuba twamaze kumenya itariki ya Assemblée Générale izabera. Ariko dore bigeze kuri uyu wa mbere nkora iki kiganiro, wenda simbizi gishobora kuza kubageraho. Itariki yamaze kujya ahagaragara, Rayon Sports yamaze guhamagara za Assemblée Générale, birashoboka. Ariko so far aho ngeze kuri uyu munota, ndi kureba kuri website ku mbuga ziri ofisiyeli z'ikipe ya Rayon Sports, nta kintu bari bashyiraho kerekeranye n'aya matora, nta kintu bari baterekaho kijyanye n'aya matora. Ubwo rero mwaka byarama, sinzi Rayon Sports uko bizagenda. Sinzi kabisa intambara tuzaba turwana uko zingana, ni intambara nyinshi itari imwe, hari izigaragara n'izitagaragara, ariko zose tugomba kuzicamo. Ubwo ministeri igira atangira go ahead, ewani Assemblée iraza kuba. Hanyuma abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports murakomeza gusobanurirwa imigabane, ibijyanye n'imigabane ya Rayon Sports uko izacuruzwa n'uko izagurwa. Ejo kuri radio y'igihugu niyo itahiwe, niho muzakurikirana ibikorwa bitandukanye by'imigabane. Bazanababwira igihe izagira hanze nta gihindutse, ariko cyane cyane bigendeye kuri ya Assemblée Générale. Uwitwa Claude Mushimire ayiraye ku ibaba, ejo azaba ari mu rubuga rw'imikino tunayo bararikire. Byamaze kwemezwa n'ikipe ya Rayon Sports, bazaba bamwohereje ngo ajye gusobanura iriya gahunda nshya, iriya proposal y'imishinga cyangwa se y'imigabane muri ekipe ya Rayon Sports. Umuntu wese utarabisobanukiwe, iki ni icyumweru cyo kubyumva no kubisobanukirwa, kuko icyumweru kizakurikira iki ngiki ntekereza ko bizatangira gushyirwa mu bikorwa. Abinkwakuzi abakorera imbere muzatangira kugura imigabane, abinkwakuzi bakorera imbere muzatangira kugura imigabane. Ubwo mube maso, mube tayari, ejo muzasobanurirwa. Hanyuma bamwita Mvukiye Juvenali yaciye amarenga yuko rwose ngo ashobora kugaruka gufasha ikipe ya Kiyovu, akayifasha kuri mace izabifitanye n'ikipe ya Rayon Sports ku wa gatandatu w'iki cyumweru. Yagize ati abasaza b'iyo kipe ngo bariteguye. Ubwo aho yavugaga n'imena za Rayon Sports, aba ba Paul Muvunyi, ba Gacinya, ba Tadeo n'abandi. Aravuga ati natwe turagarutse twongere dutegure. Ati nitwe twateguraga iyi mace tukayitsinda, ati rero twongeye kugaruka. Ariko abayovu bamuhaye inkwenene rwose, bamuhaye inkwenene kuko yaje ababwira ngo gutegura mace za Kiyovu. Ati twebwe icyo twakoraga twatangaga prime nyinshi, abakinnyi bakaba bayo muri kondisiyo bishimira, muri kondisiyo bakunze, bityo bigatuma tubona umusaruro.
bigatuma bitanga umusaruro. Ati rero mutwemerere na match ya Rayon Sports tuze tubereke. Ariko icyatazi nuko buramuvu uyu Juvenal atsinda Rayon Sports yagiye ayitsinda kubwa Jean-Fidèle Uwayezu. Jean-Fidèle Uwayezu nabwo yarazi ibintu byo gukomeza match ngamenye match yakaniwe na wagira uburyo ayikanira cyane cyane mu bijyanye n'amafaranga na prime ku buryo abakinnyi bo bisangaga bari gukina ku kibuga kugira ngo wenda baze kubona ayo mafaranga arava ku kibuga bashobora guhabwa n'abafana. Ariko uyu munsi Juvenal ndakubwira ko muri Rayon Sports amazi ntabwo akiri ya yandi. Ikipe yawe ya Kiyovu, ikipe yawe ya Kiyovu niyo bayiguhereza wowe ubwawe ukaza ukayimanaginga ukayiba hafi. Kubwiye ko ariyo kipe ya mbere Rayon Sports izafunguriraho konti y'ibitego byinshi atari n'igitego kimwe. Niyo kipe ya mbere Rayon Sports izatsinda ibitego byinshi birenze bibiri. Ntabwo nzi ni bamwe muzatwinjiza kuko ubwo bushobozi ntabwo Kiyovu ifite bwo guteramiza muri kipe ya Rayon Sports. Ariko Juvenal wategura kuri iriya kipe yawe mbona ewan Kiyovu ntabwo ari ikipe yo gutsinda Rayon Sports vuba. Nta n'ikipe turi kubona muri iyi shampiyona yakwicara ubu ngubu ibwe ngira atsinda Rayon Sports yicare ngo yikomange mu gatuza. Yaba APR, yaba polisi, yaba AS Kigali, yaba Mukura, nta kipe nimwe ubu yakwicara ivuge ngo turi kubanga mu gatuza ngo turatsinda ekipe ya Rayon Sports. Aho ngaho azari mu mukino w'ishyiraniro bazaba bafitanye ku wa gatandatu, akaba ari wa gatandatu imikino izaba yakomeje. Umunsi wa munani uzakinwa uhereye ku wa gatanu, Gasogi United saa cyenda izakira Etincelle kuri stade ya Kigali, azaba ari tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi na kumwe. Bukeye bwaho ku wa kabiri tariki ebyiri, Bugesera izakira Musanze, hanyuma Police izaba iri kwakira Rutsiro, hanyuma Rayon Sports saa kumi n'ebyiri izakira Kiyovu Sports, birumvikana ko Police izakira Rutsiro saa cyenda, hanyuma twe na Kiyovu tumanuke ku isaha saa kumi n'ebyiri. Hanyuma ariko uwo munsi kandi nanone Amagaju ihuye azaba yakiriye Vision FC. Bukeye bwaho ku cyumweru Marine izakira Muhazi United i Rubavu, hanyuma Mukura yakire AS Kigali ihuye, mu gihe ikipe ya Gorilla izakira APR FC ku munsi wo kuri uwo cyumweru. Nayo ni match izaba iryoshye cyane. Gorilla ni agakipe gahagaze neza, nge nshobora no kubwira ko kitwaye neza rwose kuri APR, gashobora kubona amanota atatu bitihise kakaba kabona n'inota rimwe rwose birashoboka cyane kuri Gorilla. Yes, birashoboka cyane kuri Gorilla. Ubwo muze kugira icyo mubwira Juvenal utangiye gushaka kwiyongoza ikipe ya Rayon Sports muri iyi minsi n'uku kuntu imeze, utangiye kujya gukabiriza match ariko niwe yayikabiriza nta kibazo kuko ni match izakirwa na Rayon Sports, amafaranga yaboneka azaba ari yacu, yayikabiriza bigatuma ijya ku rundi rwego, Rayon Sports igakorera amafaranga ibintu bikagenda neza cyane. Ubwo rero rwose Juvenal bwana bakureke, abayovu baguhe rugari utegure, wenda twayitsinda inameze neza, batazavuga ngo twayitsinze igwirirana, tuyitsinda ari ikipe iratanga prime, tuyitsinze ari ikipe nyine yateguye mu buryo bwose bushoboka, nanjye nicyo kizanezeza. Ibyo ni ibintu biri trends tutari kubura kugarukaho. Hanyuma rero kipe ya Rayon Sports n'ubundi ikomeje imyitozo iritegura iyo match, birumvikana iki cyumweru hari hateganijwe ko iyo shampiyona yongera gusubikwa. Byari biteganijwe ko Rayon Sports yahita itegura indi match ya gishuti, ariko birumvikana ko nta match ya gishuti igomba kubaho, ahubwo abakinnyi barakomeza imyitozo yereye kuri uyu wa mbere bayikoze, hanyuma n'ejo bazakomeza ku wa gatatu, ku wa kane no ku wa gatanu nibwo bazakora imyitozo ya nyuma. Tuzagira umunsi wihariye wo gusura abakinnyi kugira ngo turebe uko bihagaze, turebe uko bitwaye. Gusa abasore bose baraza gutangira imyitozo kuri uyu wa mbere, ukuyemo abasore babiri ni babiri kuko haji bagomba gutangira imyitozo uyu munsi kwa mbere. Aho gutaratangira imyitozo ni Kevin na Ombolenga, bazagaruka ejo kuwa kabiri. Abandi bose uyu munsi nta mukinnyi wa Rayon Sports n'umwe
utakoze imyitozo bose uko bakabaye bakoze imyitozo itandukanuro riraza kuba hehe riraza kuba kuri fitness yabo uburyo bahagaze imyitwarire yabo ariko ubundi bose batangiye imyitozo mu byukuri bameze neza team news rero umutoza abakinnyi turacyafite igihe cyose kigera ku cyumweru tuzakomeza kwenda tubigarukaho turebe muri equipe uko bimeze cumi n'umwe ashobora kuzakoreshwa kuri equipe ya kuri equipe ya Kiyovu byose tuba tubifite tuzagenda tubikurikirana umunsi ku wundi cyane ko hari Nzove Stadium niho tuba twibereye cyane kabisa hanyuma tugana ku musozo Ferwafa yasabye ibisobanuro umutoza w'Amavubi yitwa Torsten Frank Spitra nyuma yo gutsindwa na Djibouti hanyuma kandi yabajijwe ku magambo yatangaje nyuma y'umukino noneho Ferwafa kera kabaye iramutinyutsira mu facinga uyu ni umutoza baragiye bibanda kuri ekipe ya APR gusa bahamagara ntabwo nzi niba ari barwasamanzi bamwoshya naba ba muri sajimi bamwegere bakamubwira ati hamagara ahangaha cyane ko turabizi ko nka rwasamanzi we no muri marine hari umukozi w'ikipe ya APR birumvikana Jimmy Mulisa nawe akenshi twavuga ko abogamiye kuri ekipe ya APR nyine uyu munsi urareba ko ekipe ya Chani ni ikipe yihamagariwe na Jimmy Mulisa ndetse na Rwasamanzi baragenda aba APR babuzuzamo baranabanzaye ngabo bari Sene Tuguma ngabo banibizira amazani badaherutse kibuga ngabo ba muzungu baremereye abamwagenda bashyira no ku myanya ibaforusa ngabo baruboneka kuri gatandatu ngabo ba Yunus muri defense badukozeho hari n'ahantu yakoze ikosa ryagombaga kuduhesha pe gutuma Djibouti bona penalty umusifuzi arasanze habamo ako kantu ka home advantage Evan ibyo bitumye asabwa ibisobanuro niba waranohejwe na Rwasamanzi bakubwira ngo uhamagare benshi bo muri APR uraza kubiryozwa yamaze gusabwa ubusobanuro rero abusabwa ariko yamaze kongeramo abakinnyi barimo na Kanamugire Roger wa Rayon Sport yagombaga kuba yarahamagaye ubundi ba Sefu wagombaga kubatwara kuko Sefu niyo yanywa cyangwa yagira ute ariko Sefu aho urafite kariya kantu ka combativity ushobora no kumushyira mu gice cya kabiri uri kubona nka ruboneka Jean byamunaniye hagati mu kibuga terekamo Sefu ari akarinda agaca cyambo akabivuyanga bigacayo aho byagaciye ariko wowe urahengeka ukaca ibisobanuro n'ubwo ngubwo yabisabwe ubw'isaha ku isaha rwose nta gitse no muri Ferwafa dushobora kuza kubona breaking news dushobora kuza kubona breaking news ivuye hariya muri Ferwafa igira ikivuga ku mutoza ko kwirukanwa cyangwa se n'ikindi cyose hanyuma rero reka duhinira habyari ibyo haba muri Rayon Sport no mu Mavubi nyuma yo gutsindwa nuko bihagaze nyaboneka ibuka gukora subscribe niba utarayikora niba yamaze kwikorera umuntu w'umutaramu like share comment aba ari ingenzi hanyuma iburayi mutoza Ten Hag yirukanwe bidasubirwaho abakunzi ba Man U biruhukije uwitwa Vinicius Junior baravuga yuko nta barondori araza guhabwa ni barondori iratangwa uyu munsi ushobora kubona ikiganiro yamaze gutangwa biteganijwe ko iraza guhabwa Rodri wa Manchester City uyu mu Espanyol ukina hagati mu kibuga rwose ngashobora kuba agiye kuyitwara witwa Vini Sias Junior nyuma y'igihe kirekire cyane umukinnyi ukina muri Premier League shampiyona y'igihugu y'Abongereza adakora kuri Ballon d'Or umukinnyi wa mbere ugiye kuyitwara ni uwitwa Rodrigo Hernandez wakozwe na Pep Guardiola
amukura muri equipe ya Atletico akamuzana akamugira umu midfielder wa mbere kabisa ku isi uyu muzi tuvugana uretse ko yavunitse rwose abantu batangiye kwenda bavuga ko iyi Ballon d'Or ari ya Rodri ni ya Rodri rwose ntago twabura ko kavugana ako kantu n'utuntu tuba dutrendinga niyo mpamvu kumva ibiganiro byacu abarimo medicine abari umuti sinzi niba kwima Vinicius Junior babikurije kuri match Real Madrid herutse gukubitwamo na Barcelona ibitego 4 ku busa rwose match Vini kwavuga ko nani ikintu yakoze kabisa abanche rero bari kuvuga ngo anga ngo football ngiraza kubihawa gaciro bitewe nuko baraza kwabahaye Ballon d'Or mu kinyiki na hagati mu kibuga utari rutayizamu ubwo rero ngiye rekane kuba twara umwanya urenze yureka mbashimire cyane nkomeze mbarare kiri ibiganiro bitandukanye twategura kandi tukanabagezaho anga ntago bijya bihagarara wowe wakoze sub ntabwo uzigera wicuza i square to god byose nahanga hawe banza gusukore hakantu ka like rwose gato cyane nakantu tuba dukeneye ngaho munyemerere minira ha ariko nkomeze mbarare kiri ibiganiro tubategurira kandi tukanabagezaho umunsi kuwundi nari tuyishime Gilbert umwe bavuze ciao naho mu bindi biganiro bitandukanye.